Mwana. Ahazaza hacu ubona ari ahahe? Kuba hasi. Ngo ngize ute? Kuba hasi. Nyine nsubiza ibyo nkubajije. Nakubajije ngo iyo urebye ahazaza hacu ubona ari ahahe? Weho nandese? Njye nawe. Nese turi umugore n'umugabo? Oya, turi abavandimwe ariko. Se kuba turi abavandimwe ntabwo bitugira umushano ukajya uzana izo scam zanyu. Ntabwo ari scam. Scam nyinshi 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 cyane, ngo njye nawe, njye ndi umwe nawe. Ese ibi ngibi biri Invitation y'umuvandimwe, mwana, mbure kureba amatariki ngo menye ngo intwererane zava he. Iyo urebye ngo ahazaza hanjye nawe ubona ari ahahe? Njye ndi umwe nawe. Ntabwo nsubiza ibyo nakubajije. Ngambaza musubize. Nakubajije ngo iyo urebye Baza. ahazaza hacu Databuja. ubona ari ahahe? Ongera umbaze neza, databuja, uti ese Gahanga, iyo urebye ahazaza hacu ubona ari ahahe? Ngo musubize iki? Nyine ibyo nakubajije nsubiza. Wambajije ngo iki? Ahe, winsubirishamo nyine, aho nsubiramo njyewe. Nakubajije ngo iyo urebye ahazaza hacu ubona ari ahahe? Oya, mbaza ngo iyo urebye ahazaza hanjye. Se ndareba ahazaza hawe ndagutunze? Ndi nyoko cyangwa iso? Ahubwo mbaza ngo ese Gahanga, iyo urebye ahazaza hawe ubona ari ahahe? Wongeye uranyuriye nk'ubushize unyorera ngo. Nyine mbaza ibyanjye, wimbaza ibyanjye. Ese urishyira uradushyira mu gatebo kamwe? Ariko sha, kuba turi abavandimwe waba ushaka igihe cyose guprofita Hari amahirwe umunsi yanjye. nzakubaza unsubize gutyo nkucanire ubusa. Ese sahari? Ku buryo n'ubutaha utazongera Mama hari? kumenyera. Ujya umbaza ibintu byanjye ku giti cyawe, ntukambaze wisizemo nawe. Ariko ntukajya unyibera mu bwenge, ibintu byose urambaza ugahita witereka ngo ese Gaha, uribona njye nawe umwiza arinda? Uri sérieux? Jya umbaza njyenyine ku giti cyanjye, ndi sérieux nyine. Another one. Ese ubona kwirirwa uryamye gutya, kwirirwa uryamye paka kuva mu gitondo kujya nimugoroba bikumariye? Ese nkora iki? Kwiga byarananiye, urabizi. Ese ushaka nkora iki? Wetin be this? Wetin be wetin be this? Ndajya guhiga akazi nkakabura. N'akazi kari hanze aha ngaha. Bagendera ku cyene wabo. Reka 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 reka, urabeshya. Ndabeshya? Ambwira aho kari ukazi wagakura ahantu hose urajya. Aramutse yo mu rugo ikiyede kirahari. Sujya abandi wo kuruha mwana nawe bazi nanjye. Another one. Ejo bundi yabonye amafaranga njye na Sipe twazanye tuvuye gukora. Nuko murindushye. Ese niwe utaravukiye ku ruhara? Ariko ukareba imitungo mu rugo bafite, nawe ukajya mu kiyede ukabyemera, ariko wajya umenya ubwenge. Let him Ese cook. kuba yafite ari ayabo, bafite Ese ari ayabo. tuzajya ryari? Zine baratubyaye, batuzanye mu isi, bagomba no kuduha ibidutunga. Oya, wowe ugomba kurya ayo wakoreye. Ubu none ukaba uri kumbaza ngo ndebe ahazaza. Niyo mpamvu utarimo urakora, utegereje nga y'ababyeyi Ngo bawe. ndebe n'ahazaza habo, ngo hanjye nawe, ngo uko hazaba hameze. Yego nyine. Tuzaba turi kurya ibyo baduhaye, iriya mitungo, iriya taje yo ku Irebero, ku Mugendo, mu Karumuna, tutugabana tutugabana tutugabana. Ese urumva ahazaza hacu ni heza? Oh my God, nziza isiramuye sha. Reka sha. Ntabyo uzi. Ako ubundi banza haribo banyweye n'itabi. Wiki? Icyo uzi ni ukubyuka uhamagara abakobwa gusa, nta kindi ni. Ese mugira ngo nkore iki? Ese ndanywa itabi? Ndi umwana? Ubundi umwana anywa itabi? Ese ubu Mwese wamunshinze amatabi, ngo ntabwo najya kuri telefone buri munsi nta tabi nanywa. Ubundi wamunshinze. Ese icyo uzi ni ukwirirwa mu bakobwa? Uretse ubundi uzabamarira iki? Se Debora akaba ashaka kumvugisha ngo yumve ukuntu umeze. Ushaka kumwihorera. Kanya ukagenda ukaneza ngo ndi kuri telefone, akaza akantuka. Umukobwa umwe arava ahundasa. Ni Debora gusa, nta wundi mukobwa mvugana nawe. Uzi ko wabaye nk'umukomisiyoneri ma? Ni Debora wenyine uza kundeba, cyangwa nta wundi mukobwa ujya uza kundeba we? Abakobwa bamaze iminsi baza mu rugo babaga bari baje kurebana. Bariya ni abasipe, ntabwo ari abanjye. Ukajya ukaneza mama ngo ninjye wabazanye, kandi baje bakurikiye Sipe bavanye ku ishuri. Yahindutse Gahanga ryari? Ese si ubona atari bazana? Kuki baza asa ari uko ahari? Ese ko ikibazo bavuga Gahanga, Gahanga, Gahanga? Njye nkunda Debora wenyine, nta wundi mukobwa nkunda. Maze no majije guhaga ijwi Gahanga mu matwi yanjye. Ngo iki? Umukobwa wese unyuzeho, Gahanga ari hehe? Umukobwa wese unyuzeho, Gahanga ari hehe? Gahanga, Gahanga, Gahanga yabaye hano ngaho n'ahangaha. Reka, mba ngomba no kurya abana. Hari igihe bazabarye barye bariye. Njye uwanjye ariko ni Debora gusa, abandi bo ni abasipe. Njye nta mukobwa azongera kujya atari Debora. Mwese ko muri bamwe yaba wowe, yaba Sipe, mwese muri bamwe. Kasongo yeye mobali nanga. Ibyo bintu uri kumbwira ubundi Eh. wowe si ubajyamo. Wari wambarana n'umukobwa kangahe? Ndagushinzwe se, ndi nuza yanjye? Sawa rero. Ndakugenzura. Ndakata ku rukuta nkaba nkubitanye na Gahanga yafunze inguni, ndakata Iryo ku rukuta ngasanga Gahanga yafunze Iryo ni inguni. n'ishyari ry'uko nta muntu ujya ukwiteza, waba usa nk'igiteruka ukarebwa nande. Ese njye nakubwiye ko mbakenera? Iyo uza kuba utabakeye, ntabwo wari kujya uhora ugenda buri munsi ureba aho turi kumwe n'aho tutari kumwe. Iryo ni ishyari. Nuko ntarabona abo dukwiranye. Abo mukwiranye nyine, ntabwo urabona ibiturumyi nawe. Wetin be this? Wetin? Byaba bigomba guhiga ibindi, tegereza igiturumyi kigenzi cyawe kizaza. Niyo mpamvu wirirwa uhagaze ku mihanda ngo utegereje abakobwa. Ariko nta kandi kazi ugira? Nahise hari akandi ngira ko ndi umwana. Akazi ni ukurya amafaranga mama no kurya abana boraga munyinyira. Ako niko kazi wabonye? None nkore akahe? Nawe tegereze inturumyi yawe nizaza, uzajya mufatanya murya isi igitero. Nukibona ninyiwa nzakurangira, ishyari rizagenda byose. Hari Byo umunsi nzawukubita twicaranye na ba mama, twicaye gutya kuri table muri salo. Hari ukunkubita kurenze Ukubita guhora urugi. unsebya se? Hari ukunkubita kurenze ibyo ukora buri munsi, uhora unsebya, unsebya, unsebya? Oya, ni wowe wisebya pe. Nisebya gute ndya abana beza ariko? Isigara nkura mukobwa uherutse kuza mu rugo, ese buriya yaravuye? Ni icyaha cyo mu mafaranga nkanjye, cyaha cyacu cyavutse ahantu heza sha. Avukana na shitani, avukana na none se amavuta y'iwabo bamugurira ni godoro, ni bwoko ki? Ubwo ari igikara, ariko ahandi hose ni mwiza. Hehe heza? Umutima we ni mwiza, anaganira neza, injuga agira se nziza. Noneho ijisho ryarahiye risa nk'ikinyomoro. Wagira ngo ni nk'uyu mupira wambaye. Ahubwo ureba umuntu uri gukomanga, arabanza ariwe ari gushaka. Ninde ushaka? You think say they wise? Ujya ukureba uriya muntu niba ari Ubwo ni wowe. umukobwa uje kukureba nyine. Wiki? Ubwo ni umukobwa uje kukureba. Ngenda umubwire ko ntahari, icyo mubwire ko muzi. Niba ari Debora, uhita umubwira aze hano. Gahanga arahari. Wipfa kwimara ku muntu, genda urebe niba ari Debora. Kandi uhari, ndavuga ko udahari kandi uhari. Sige nkutumukanga kujya aho ngutumye. Reka, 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 reka. Ubwo si ubwo waba waramaye? Sinisanga ari igiturumyira. Njye kureba niba ari Debora. Aha ni abaharira. Wowe urinde uje hano? Ngo ndinde? Wowe urinde uje hano? Duna ududu n'ikisi. Ahubwo si parimo? Site ntawe uhari. Yagiye he? Aho yagiye ntabwo wakureba, ntabwo wamubyaye. Ushuje hano gukora iki? Uri umukobwa, imbwa ziba zibonze hano, ni abantu bashaka hano. Umuntu asigaye ababaza mukamutura umunabi. Ese urambaza ari ikintu umuntu akubwiye? Kumbwira ngo sipe ntawe uhari, hari aho agiye. Ese uramushinzwe? Waramubyaye? Ese neza ntabwo byakunda. Iyo neza nayo ntabwo uyikwiye. Muza mwihunze mu ngo z'abantu, kuki uje mw'aya masaha? Iyo uza tumaje kurya. Hamagare nimba arimo. Kuki uje se mw'aya masaha yo kurya? Kuki uje mu masaha yo kurya? Sha mubwira aze, mubwire hari deal dufitanye tuyigiye kwikora. Hari icyawe yabitse se? Mubwire gahunda turayifite, twigire muri boro zacu. Ubwo sinzi ibyawe. Iyihe boro? Boro se wambazaga ko bitakure ko bitana nawe ntibikureba. Muri abajura se? Muri babasi mugiye kukura boro ahantu mbaherekeze? Turasa nakureba wajya amakofe, boro zacu ziba ziri hejuru cyane. Ubwo mubwira aze turi gutinda. Ese wamushenze niba murasa boro, wavuye muri uru rugo ukagenda uje kwibira hano? Think say they wise. Woman. Boro turasa umwumva. Mubwire. Nyine Mubwire. uri. Mubwire ahubwo ari kunenza nigendere. Ntawe uhari, nakubwiye ko adahari. Ari he nyine? Kandi ntese harakureba, waramubyaye? Undi muhamagaye akambwira ko ari hano aryamye. Genda umurebe aho ruryamye urubyutse. Ntabwo mubyutse hano nawe. Nsohotse mvuga ngo ni ka Debora kanjye ka jone shano, nicyo nazi mbona kibungutse hano. Sigaye urota n'abakobwa ku manywa none. Ubwo n'icyo uko mvuze ari umukobwa se? Izina Debora nta muhungu rero naryumva, umuhungu witwa Debora, urabona ndi ikigo gito. Ibyo si binakureba. Ikigaragaza imburamukoro zumviriza ibintu byose. Ndivugira Debora shu, izina Debora none ntabwo ndaryumva. Ninde ubimbwiye? Ninde ubimbwiye? Sehorere sha, ubaye nka mama. Cyamubwira asohoka aze nigende. Ubaye nka mama Ken uciye intege ngo ntabwo nzakuramo umwe. Wowe nawe urimo urivugishwa Iminsi ngo ubafatishije. Sha byihorere. Kuri iyo rugabire wambaye. Ni masena wanjye. Rugabire ndakaze none nzi ko Zikijwe n'inkweto zanjye zirababaje mwana. Ukuntu kari kikweza akaniga kanjye ndagaze, ntabwo ni ntare. Banza urebe inkweto twambara. Slide sijya wanda wo kwambara slide, yambaye inkweto nk'iza Yesu. Reka ibyo byawe ngo bya slide. Yesu ni umunyarwanda wabayeho. Ubu ijwi nk'ubu ngubu. Kandi yaratubyaye se, yaba yatarabaye akatubyara uko? Shaka ibyo Ubwo byibonera. Rugagi we, Rugagi ase ni Musanze kariho nzi boroye ingagi. Photo. No be juju be. Nawe hano utahoza, va hano, uramusanga iwanyu. Agenda, agenda. Agenda, ndagenda njye ndi mu Uri rugo. ufite ivogonya Say ariko they sha. wise. Uzagaruka hano. Ya bici yagiye sha, ya bici yagiye, ya bici ngo nifite ngo nayibure agiye, ntabwo mbizi ngo ntabwo nyine ngo bazamenya ntawuri yose yagiye nyine, numbaze nyine iriya Ubwo boro. uvuye batakubwira ahantu bari. Kandi kwibaza ukuntu iriya boro, iriya modoka turayirasura muginga nawe adahari, ari ufite agaperime. Ase buri modoka, gutwara imodoka ni ibintu birenze ukuntu wagira. Birenze ariko ntabwo birenze, perime se urayifite, badufashe mu muhanda tukabona icyo twerekana. Isoko nyine waba. Kiriya cyano iyo turayikirasa mu kanya bagiye gukora amarushanwa, duhite tuyirasa twinyarukira twirukanka Tukanyinyira gutya tuka Ferrari tuga Ferrari mu Rwanda zirahari. Tugomba kwihipeta Aho gusa tukanyinyiramo gake gake. Sha, ntabwo gutwara imodoka ari ibintu biri aho ngaho, wanayifata ukayisunika paka igihe ikatugera aho uyijyanye. Wayisunika. Ariko byose apfa kuba twabitwara wenyine. Ahubwo wenda kumva ahubwo nanagutanu mwijyana. Kansi gasi. Bakazana uwa Gusa usanze nayibishije wayibishe. Naguca inyuma nkahita nyitanga bakayitwara, wabibigwa n'iki? Ahubwo tugire dupange gahunda ukuntu Turayibajyare rero. Tunahita niviramo nta muginga nawe si ufite phone se, mu kumuhamagara ntabwo ari kwitaba. Ehe, none. Ibyo bigerageze wumve ko ikiri kompoza umuntu arebe. Ntabwo nakongera umwanya wanjye mpamagara. Kugira ngo ukuntu nayobora. Ubwo amafaranga nangahe ubukiriya mu Ego, ku mukiriya mo barama 25. Ngatwara zimwe, ntabwo twazanye. Ibyo twabivuga amafaranga yabonye, urabara iyo uzagana utarabona amafaranga. Imodoka wowe fata ko twayitwaye. Imodoka ufite kwibujyaho tukajya tugasanga umwana agize ikibazo ngo ntabwo ari buze, tukabura. Tukayitwarira. Tuzabivugana amafaranga tuyafite tugabana. Ese ubundi ubwiwe n'iki ko si atagiye ko kuyiba, we ayitwara hirya wenyine? N'ahantu azayijyane. Kuyigurisha. Yayi twahita tumuraburiza ariko da. None se abyitakanye? Akabyitakana nyine tukitwa isi n'ice nyine, nta bindi nyine, ariko ntabwo ndamuzi, ntabwo yayiba, ntabwo yayiba rwose. Kwe nuko nyine ngo kwe sawa. Ishyaka ari ibintu. Reka nyine twebwe twigwiremo, ubwo narebe tujye gupanga gahunda z'uko turi bubisoze, urumva akamodoka tuze kugatsinda, si nimugoroba turi bubigenze. Ku mugoroba kaga saa 2 nibwo aya marushanwa aratangira. Ese ubiba imodoka mu marushanwa? Cyangwa se ikigoyi akigaparika, ndakubwira ngo karaba kabuze. Photo. No be juju be that. Nta kundi, wowe gahunda ni gahunda, none reka dutambikane na rakana nibajya hari inyuma dusubiraneyo, gahunda ni gahunda shawa kipeti. Igipeti nenda, ariko nawe wambesire zikomeze nka cya kiginga nsanze haraye iwacu. Uzi utaba igipeti. Ngo nimba ari gahanga nk'igipeti. Ay, uriya we n'urwana na niko. Imbwa ko zifite ivogonyo muri iyi minsi. Imbwa ninde? Umuntu arabarangira arabaha boro ngo twibe imodoka, akabona n'umukino ugiye kubakubita miliyoni 20, iyo mugatangira ngo yiyi ukizigiza. Ubundi abantu urumva uzira bababwiza ukuri, nimba bakwise imbwa ubwo uri imbwa nyine. Irirambwara urumva ngo iranuka cyakada nk'akanyamatu, igenda wambesire boro zaza zirasa n'ubuto.